ikiganiro twabateguriye uno munsi tukaba twagiye inyito opozisiyo mu ikorosi ry'ukuri ku mateka. Muri kumwe rero nanjye Joseph Ngarambe wateguye kino kiganiro nkaba mbashuhuje, mukaba kandi muri kumwe na Dr. Theogene Rudasingwa uza kuza mu kanya, perezida w'ishyaka Ishakwe Rwanda Freedom Movement. Muri kumwe kandi na bwana Sixbert Musangamfura, umunyamabanga w'iryo shyaka ry'Ishakwe Rwanda Freedom Movement. Mu gihe dutegereje Theogene uza mu minota mikeya, rero nagira ngo umuvandimwe Sixbert n'urunyumva ufate mikoro usuhuza inshuti za Radio Ishakwe. Ijambo ni ryawe Sixbert. Muraho murakomeye Joseph Ngarambe? Muracyahumeka? Muraho aho muri Finland mumeze mute? Turaho turakomeye, harakonje, ni bisanzwe muri ibi bihugu birakonja, ariko turaho turahumeka, turakomeye. Nagira ngo mbonereho kanya nyine nsuhuze abumva Radio Ishakwe, nsuhuze by'umwihariko abarwanashyaka b'Ishakwe Rwanda Freedom Movement, nanasuhuze n'abanyarwanda bose baharanira guhindura ibintu mu Rwanda bagakura hiriya ngoma y'igitugu, ntibagiwe n'abanyarwanda bakomeje gutotezwa n'iriya ngoma y'igitugu bari mu gihugu. Ndanasuhuza kandi n'abumva ururimi rw'ikinyarwanda bo mu karere kacu k'ibiyaga bigari, ndetse n'abandi bazashobora kumva bino biganiro mu buryo busemuwe. Ndasuhuza abo bose. Murakoze rero kumpa umwanya wo kugira ngo dufate. Ndagushimye cyane. Mu kurangiza iyo nteruro yawe hajemo akantu ko k'amakaraza karenze, ndetse amakaraza bisa n'ibicika, urebe neza ibyuma ariko ubundi byavuga neza cyane ikiganiro nk'uko yego ndizera ko biza gukosorwa. Ubwo urambwira nihaza amakabazo niba ubyumvikana neza. Uravuga neza cyane. Ndaguma muri iyo position. Yego, ugume muri iyo position. Yego. Nk'uko rero twatereye ikiganiro tubivuga, inyito y'ikiganiro cy'uno munsi ni opozisiyo mu ikorosi ry'ukuri mu mateka. Ni ukuvuga amashyaka na sosiyete sivile bihanganye na leta ya FPR-DMI, ari mu ikorosi ry'ukuri ku mateka. Mu ncamake rero twatanze ku rubuga rwa Radio Ishakwe, twagize tuti ibiganiro bya Radio Ishakwe ku mateka y'igihugu cyacu bikomeje kwitabirwa n'abanyarwanda benshi. Uno munsi turibanda ku bibazo n'ibitekerezo by'ingenzi byatugezeho ku buryo bunyuranye. Hari abashima basanga koko uretse gatoya hari ukuntu ntakaje iyo ncamake. Hari abashima basanga koko inzira twiyemeje yo kugendera ku kuri ku mateka yacu ariyo yonyine izageza abanyarwanda ku bwiyunge n'amahoro arambye. Hari n'abahangayikishijwe n'ukuri twiyemeje gushyira imbere ya byose. Ese koko nk'uko bamwe babivuga bene abo ngabo bahangayitse, ese koko twibanda gusa ku butegetsi bw'igitugu bwa MNDCD Habyarimana? Ese koko ukuri n'inzitizi ku rugamba rwo kurwanya igitugu cya FPR-DMI ya Kagame? Ibisubizo rero tugiye kubibagezaho, ahanini biraza gutangwa nawe Sixbert, aze kutwunganira. Hari icyo aza kutwunganiraho mugenzi wacu Theogene Rudasingwa, nabona akanya wenda arakomezanya natwe, ariko muri rusange ntekereza ko uko mbizi atari butindane cyane natwe. Nagira ngo kandi twibutse yuko ikibazo nyamukuru insanganyamatsiko y'ibi biganiro byacu ari kwibaza tuti ni iki cyatumye ubutegetsi bw'abahutu, ubutegetsi bwa repubulika busenyuka butarengeje imyaka 32 mu gihugu bw'abatutsi cya Minyiginya bwarengeje bwo imyaka 400. Iyo nsanganyamatsiko niyo tumazeho amezi. Umuntu yavuga ko tuyimazeho amezi.
ariko bamwe bati kuki mutavuga cyami? Turavuga ubutegetsi bw'abahutu. Niki cyatumye ubutegetsi bw'abahutu repubulika busenyuka butarengeje imyaka 32 mu gihugu abatutsi cyane Nyiginya bwarengeje imyaka 400? Niyo nsanganyamatsiko mu by'ukuri, niyo teme tumaze iminsi tuganiraho. Yego nk'uko Sixbert bisobanuriye, n'ibindi bihe twabinyujijemo amaso turabivuga bihagije, ariko dutindamye by'umwihariko kuri izi repubulika ebyiri z'abahutu, kandi nta naho turanagera iya Habyarimana, nubwo bamwe bavuga ngo turamuhoza mu kanwa, nta naho turabigera. Ijambo ni ryawe Sixbert mu gihe dutegereje mugenzi wacu Theogene. Koko nanjye nabonye nagiye mbona inyandiko z'abantu bavugaga yuko ngo tuvuga cyane ku ngoma ya Habyarimana, ngo nk'aho amateka ariho. Nibajije yenda yuko abo bantu batangiye gukurikira ibiganiro babikurikiye bakabifatira hagati batarabitangiye neza, kuko twagize umwanya ubwo twatangira kuvuga ku mateka, twavuze ku gihe cya za Rucunshu, tuvuga mu bihe bishyira za 59 mu gihe cya revolution, tuvuga kuri revolution, tuvuga kuri repubulika ya mbere, none ubu turi kuri repubulika ya kabiri ya Habyarimana Juvenal, tuzanakomereza ndetse kuri repubulika ya kabiri B ya Paul Kagame, nyine FPR Inkotanyi. Ku buryo rero ibi by'amateka ni ibintu twatangiye kera, tukaba ibiganiro bikaba bikomeza. Birumvikana ko uje akumva ikiganiro kimwe atarumvise ibyabibanjirije, biramurushya kumenya ko hari ibindi byavuzwe mbere yaho, cyangwa se no kumenya ko hari ibindi bizaza nyuma yaho. Ikindi ariko nanabonye ni uko abavuga bati muvuga ibya Habyarimana, iby'ingoma ya Habyarimana gusa, kenshi ababivuga usanga ari abantu bafite ukuntu bayibonamo, cyangwa se usanga ari abantu bafite akangononwa basigiwe n'uko iyo ngoma yavuyeho, kandi yenda bari bafite icyo bahuriyeho nayo, yenda se yarabakamiye cyangwa se kuko yabagejeje kuri ibi n'ibi. Ugasanga mu by'ukuri kuri bo icyo ari igihe cy'amata n'ubuki, umuntu adakwiye kugira n'icyo avugaho, kubera ko kuri bo ni igihe babona ari kizima. Kandi abo ngabo bakunda kumvikana kenshi nk'iyo bavuze nk'ibiganiro, iyo bakoze ibiganiro nko ku maradiyo anyuranye, cyangwa se n'iyo bakoze n'inyandiko, kenshi usanga bavuga bati ibi byose bivugwa cyangwa biriya byose byagezweho kiriya gihe, bakavuga nyine yuko iyo ngoma ya Habyarimana koko yari ingoma yateje igihugu imbere cyane, ku buryo ibivugwa ubu ngubu cyangwa se ni mbere yaho ugereje ahantu Habyarimana yagikuye naho yakigejeje. Ariko rero mu by'ukuri ugasanga ahubwo n'abavuga abarizwa n'icyo kibazo bakwiye kuba bitegura kurira, kubera ko turacyakiganiraho kubera ko mu mateka y'u Rwanda, kuva u Rwanda rwabaho, nta wundi mutegetsi wategetse u Rwanda, yaba umwami yaba perezida, ngo aveho mu mivu y'amaraso nk'iyaherekeje urupfu rwa Habyarimana. Ni ukuvuga yuko yategekaga igihugu, hari ibintu byinshi cyane yashoboraga gukora, kubera ko yayoboraga leta, akaba afite ubushobozi bwose leta itanga, ari ubushobozi bwo gutara amakuru ahagije, ari ubushobozi bwo kugira ngo inegere n'abantu bashobora guhungabanya n'umutekano, abantu bashobora gutera n'umutekano muke mu gihugu, n'abantu bashobora gutera intambara. Yari ifite n'ubushobozi bwo kwegera ibihugu duturanye n'ibindi bihugu byo hirya no hino, ikubaka urukuta rwari gutuma intambara idashoboka, ku buryo n'intambara yo gushoboka yenda yashoboraga no kuyihagarika, cyangwa se ikanayitsinda, cyangwa se nibura ikaba yarabisasiye bihagije kugira ngo ibe yakora imishyikirano itari iya nyirarureshwa, igere ku mwanzuro wari kurinda igihugu gutemba imivu y'amaraso nk'iyatembye muri 1994 muri jenoside yibasiye abatutsi. Kandi nyuma y'iyo mivu y'amaraso n'indi mivu y'amaraso ikaba ikomeje gutemba mu gihugu cyacu kugeza ubu ngubu, ndetse no hanze y'igihugu cyacu. Birumvikana rero ko buriya butegetsi hari byinshi cyane bwashoboraga gukora kugira ngo ayo marorerwa yo kuba mu Rwanda, kugira ngo iyo mivu y'amaraso yatembye kuva kiriya gihe n'ubu ikaba igitemba, kugira ngo iyo mivu y'amaraso ihagarare.
icyo gihe rero kutabisesengura umuntu avuga ati ndiho ndashaka kugira igihugu cyanjye, kutabisesengura ubwabyo ni ikintu gikomeye cyane, ni ukwirengagiza ikintu gikomeye, kuko ibikomere abanyarwanda bakuye mu mateka yabo, ntabwo wabyirengagiza ngo uvuge yuko uriho ushaka umuti w'ikibazo cy'abanyarwanda, uriho ushaka umuti wagarura amahoro arambye mu banyarwanda, kandi uriho wirengagiza ibyabakomerekeje. nkaba numva koko abantu bavuga bati mutinda ku ngoma ya Habyarimana, ndumva ababivuga barigiza nkana. Yego birumvikana ntibakurikiye ibya mbere, kuko twakoze ibiganiro byinshi cyane ku ngoma ya Repubulika ya mbere, ku ngoma ya Kayibanda. Twabikozeho ibiganiro byinshi cyane, ndetse tugera n'aho twerekana n'imbaraga Perezida Kayibanda yari afite uko zanganaga, tunerekana ko kuva muri za 67, 66, 67, ko mu by'ukuri nawe yari ageze aho abona ko imbaraga ze atari nyinshi cyane. Hari na disikuru numva twigeze kuvugaho, aho nawe yavuze asa n'utakamba, bigaragara ko nta mbaraga afite zo kugira ngo akosore ibibazo yabonaga, cyane cyane icyo gihe yavugaga ku kibazo cy'ubukonde. Ku buryo rero ibyo bintu twabitinzeho bihagije, tuvuga n'ibibazo byo guta umurongo, turagenda tugera ku gihe cya kudeta yo muri 73. Birumvikana rero ko abatarabyumvise bakumva ibiganiro dutangiye gukora kuri Repubulika ya kabiri, bakeka ko ariho twatangiriye, kandi ahubwo twarakoze ibiganiro byinshi cyane. Ikindi nyine ni icyo ngicyo navugaga, yuko ingoma ya Habyarimana ntawe uzareka kuyivuga, no mu bihe biri imbere, n'ubuvivi n'ubuvivure n'abandi bose bazayivuga, kuko bazavuga bati nta ngoma kereka n'iya Kagame nivaho gutya, icyo gihe hakaba nyine irushanwa zasize zamennye amaraso menshi mu gihugu. Nihaba ikintu nk'icyo ngicyo, yenda niho abantu bazareka kubivuga cyane, ariko nabwo bazabivuga babitangaho urugero, kuko kugeza ubu nta yindi ngoma mu Rwanda yavuyeho ngo iveho mu mivu y'amaraso nk'iyo twabonye muri 1994, ntayo. Ikindi nanone gituma twibanda cyane kuri ibi bihe, muri biganiro dukora ku mateka, nacyo kirumvikana. Urebye imyaka turimo, urebye ikigero turimo, ibyinshi hari ibyo twiboneye n'amaso yacu, hari ibyo twabonye n'amaso yacu, ku buryo rero cyangwa se tukaba turi hafi yabyo, cyangwa se tukaba tuzi ababibonye, umuntu ashobora no kuvugana nabo n'ubu ngubu. Birumvikana rero ko mu bintu tuvuga cyane cyane muri aya mateka ya vuba cyane, birumvikana ko ibyo tuvuga ni ibintu tuzi, dufitiye gihamya, kandi nanone tukanasaba ko n'abandi bafite ukundi kuntu baba babizi, ko nabo bagaragaza nyine uko babizi, bityo umunyarwanda ukurikira ibiganiro byacu n'ibyo biganiro nabo bandi bashobora gukora, akitoreramo ukuri kwatuma avuga ati iki ni kibi, ngomba kukirinda igihugu cyanjye. Bityo n'abana bacu n'abazabakomokaho n'abandi bakazavuga bati aya masesengura yabaye muri iki gihe iki n'iki, yari amasesengura akomeye cyane, yadusigiye amasomo akomeye, ku buryo tuzi icyo tugomba kwirinda cyakoze ishyano mu gihugu cyacu. Nkaba numva rero nk'abantu bavuga ibyo ngibyo ni abantu bakabya. Ikindi nabonye ariko nanone hari nk'abantu bahoze muri MRND-CDR, nabo ubwabo yenda se navuga, hari nk'umuntu wari umukadire muri perezidansi kwa Perezida Habyarimana, akaba yari n'umujyanama wa Perezida Habyarimana mu byerekeranye n'amategeko. Nawe ubwe nabonye icyo yavugaga, avuga ati mbese nabonye icyo yabivuzeho, agaya cyangwa se anenga ibiganiro dukora, avuga yuko ngo mu by'ukuri ngo opposition ni ukuvuga mbese abashaka guhindura ibintu mu Rwanda, ko ikibazo bafite ari Kagame. Akavuga ati ndumva yaraciye n'amarenga nyine, anavuga yuko ngo na shitani umuntu yakorana nayo, ariko kugira ngo mbese agere iyo agana. Birumvikana rero ko nyine umuntu utekereza gutyo
yenda n'ayo mateka ye ashobora gutuma yatekereza atyo koko, akumva gusa kuri we ikintu cyakuyeho ingoma ya Habyarimana ari cyo kibi kigomba mbese ari cyo kibi kigomba kuvugwa, noneho abantu bose bagahanga amaso Kagame. Noneho nanone ugasanga uwo muntu icyo yirengagiza gikomeye ni uko mbere y'uko mu gihe Habyarimana yari ariho muri za 1991 ubwo amashyaka ya politiki yongeraga gukomorerwa gukora mu Rwanda, amashyaka ya politiki agatangira. Icyo gihe ndibuka ko abantu bararimbaga bati Habyarimana gisunzu navaho impundu zizavuga. Icyo gihe wasangaga icyari gishishikaje abantu kwari ukuvuga ngo ibibazo byose u Rwanda rufite ni Habyarimana, navaho ibyo bibazo bizaba birangiye. Ibyo byari ikosa, kubera ko yenda sinanavuga ngo nuko gusa Habyarimana yapfuye n'izo mpundu ntizivuge, yamara gupfa ahubwo imivu y'amaraso igatemba mu gihugu hose. Ntabwo ari cyo cyonyine nabivugira. Ikindi nabivugira ni uko Habyarimana nawe ubwe imbaraga n'ibikoresho yakoreshaga nyine kugira ngo ategeke abanyarwanda muri ubwo buryo. Ibikoresho ubu ndashaka kuvuga leta ubwayo, mbese cyari nk'igikoresho mu maboko ye. Leta nyine ubwo ndavuga ibintu byose bijyanye na leta, hari ingabo, hari inzego z'umutekano, hari ubukungu bw'igihugu, hari amashuri, hari buri cyose mbese cyo mu gihugu, ugasanga buri cyose ari iki. Nawe yari ameze nk'umwami, ibintu byose ari we ugaba kandi akananyaga. Birumvikana rero ko icyo gihe muri icyo gihe Habyarimana yayoboraga u Rwanda, kuri we ntabwo yigeze areba kure ngo abone ko ngo atekereze mbese ibibazo bikomeye cyane, atekereza ibibazo bikomeye biri mu gihugu byagombaga kubonerwa umuti kugira ngo abanyarwanda bo kuzagira ibibazo nk'ibyo bahuye nabyo. Habyarimana rero kugira ngo agire ubwo bushobozi, hari impamvu zatumye abugira. Kagame kuba akora ibyo akora mu Rwanda, akica abantu uko ashaka, agatuka abanyarwanda no kuri radiyo, agakora icyo ashaka, agashotora ndetse n'abaturanyi hirya no hino, nawe hari impamvu zituma akora ibyo ngibyo. Yego birumvikana, hari ibikomere yakuye nawe mu buzima yahuye nabwo, ubuzima bw'ubuhunzi n'uburyo yenda yabaye muri ubwo buzima. Ariko nanone hari cyangwa se hakaba n'ikibazo cy'uko nawe avuga ati u Rwanda rwarazimye kuva muri 59, bityo akaba yumvikanisha ko mbere ya 59 nyine ko u Rwanda rwatembaga amata n'ubuki, akavuga ko ibyo byongeye ko u Rwanda rwongeye gutemba amata n'ubuki ahafatiye igihugu. Bityo kuri we, yego nigeze kubisobanura ikindi gihe mvuga nti u Rwanda azi ni urwo ngurwo rw'icyo gihe cya mbere ya 59, kandi ubwo wenda ndanakeka ko aba navuga u Rwanda rwo kuva ku gihe cya Rucunshu, ubwo abega bari bafite ijambo rikomeye cyane mu butegetsi, kugeza nyine muri 59 ubwo habaga revolution yo muri 59, ingoma ya cyami ikavaho, akongera nyine kuri we u Rwanda rundi rukaba nakurundi, u Rwanda rukongera kuba rwo ubwo yafataga ubutegetsi, ubwo FPR Inkotanyi yafataga ubutegetsi mu kwa 7 muri 1994. Birumvikana rero ko hari inenge nyinshi cyane zirebana n'imitegekere y'u Rwanda, cyangwa zirebana n'ibibazo dufite mu mico yacu, bituma habamo abantu nk'abo ngabo ba Habyarimana cyangwa n'abo ba Kagame. Bikaba byumvikana rero ko kuvuga ngo turebe Kagame gusa, twirengagize ikibimutera, ni ukujya mbese ni nko kubona umwotsi ukirirwa urwana n'umwotsi, ukibagirwa kureba umuriro uriho uzana uwo mwotsi, noneho ukibeshya ko ureba umwotsi gusa, ikibazo ukaba ukirangije, kandi wa muriro ufite ahantu uriho uturuka ukahirengagiza. Niyo mpamvu twebwe mu ishakwe Rwanda Freedom Movement tuvuga tuti ni ngombwa ko tusesengura, tukareba amateka yacu, tukareba ibyo bibazo birimo ni ibihe, ni izihe mpaka mu banyarwanda zitarangiye zihora zituma abanyarwanda basubiranamo, zihora zituma abanyarwanda bashotorana, zihora zituma abanyarwanda badahana amahoro. Izo mpaka ni izihe?
nize ngo tuzishyire hariya ziganirweho, noneho abanyarwanda bashobore kubana mu bwubahane, mu bwuzuzanye, no mu mbese bashobore gusabana nk'abantu basangiye igihugu, aho kugira ngo bahore mu bintu by'ivangura. Kuko iyo urebye kandi ibyo twarabivuze, twerekana ko ku ngoma za cyami ivangura mu Rwanda ryari ryaratoneshejwe, ivangura mu Banyarwanda ryari ryaratoneshejwe. Twerekana ko iryo vangura ryakomeje mu gihe cya Repubulika ya mbere yari iyobowe na Gerigori Kayibanda. Twerekana ko ivangura ryakomeje mu gihe cya Repubulika ya kabiri ya Habyarimana, kandi rikaba rikomeje muri iki gihe cya Repubulika ya kabiri B ya FPR Inkotanyi Kagame. Iryo vangura rero ryashinze imizi miremire cyane mu Banyarwanda. Ni ngombwa ko dusesengura amateka yacu kugira ngo ikibazo nk'icyo tukirandura n'imizi, noneho Abanyarwanda b'ejo bazashobore kubana batavangurana, ahubwo icyo umwe yabona atandukanyeho n'undi kikaba ari ubukungu bwatuma ahubwo barushaho kuzuzanya kugira ngo babe indashyikirwa, haba mu karere, haba no muri Afurika cyangwa n'ahandi hose. Ni ngombwa rero ko twebwe dushyira imbaraga ku mateka, kuko amateka niyo ibibazo by'igihugu cyacu, kuko ayo mateka niyo yagiye abyara abo bategetsi b'igitugu, abo bategetsi bamara gushyikira ubutegetsi Abanyarwanda bakabahindura nk'amatungo yabo, igihugu bakagihindura akarima kabo, noneho ugasanga abaturage babaye insina ngufi ihora icibwaho urukoma. Ni ngombwa ko ibyo bintu tubisesengura ku buryo abantu bavuga bati nyaboneka nimureke kuvuga ibya Habyarimana ngo si wenyine wategetse u Rwanda, nimureke kuvuga ibya Kayibanda, nimureke kuvuga ibya Kagame. None se ni gute abantu bazabona umuti w'ibibazo banga kubiganiraho? Ikindi kandi nanone kigaragaza ko abantu banigiza nkana ni uko iyo turebye uko bimeze muri iki gihe, cyane cyane nk'uko ndetse wanabivuze mu mutwe w'iki kiganiro, uvuga uti opozisiyo iri mu ikorosi rikomeye cyane, ryo nyine ikorosi ry'ukuri kw'amateka. Ikigaragara ni uko muri opozisiyo koko hari abantu barahagurutse kenshi, yego harabubona nubwo bari mu buyobozi ariko badatinyuka kugira ngo ayo mateka bayavuge ubwabo, cyangwa n'impaka bafite baze bazivuge ku mugaragaro, bakagira abandi batuma bati ni biriya biganiro nimuvuge ibi n'ibi, nimwandike ibi n'ibi, nimwohereze ubutumwa ubu n'ubu, kugira ngo murebe ko bareka kubikora. Kuko ibyo bintu biragaragara ko ababikora, kuko hari n'abantu twagiye tubona kandi tuzi uko bakorana na bakanaka bayobora imiryango ya politiki cyangwa bafite uburemere mu miryango ya politiki inyuranye iyi n'iyi, ugasanga nyine kubera ko abo bantu baba batanze ibyo bitekerezo tuba tuzi uko bakorana nabo, ku buryo ubona ko ari ibintu by'injyamugambi. Ikigaragara rero ni uko bararuhira ubusa 6bel. nagira ngo rwose mbe nkubwiye tube tuhagaze gatoya kuko mugenzi wacu Theogene yahageze. Nagira ngo afate ijambo tugeze kuri icyo kibazo cy'amateka. Rwose wari ubivuze neza cyane, utize ngorane z'amateka cyane cyane bafite zenyegezwa n'abafite inyungu zo kugumana ubutegetsi buriya bwa FPR-DMI, kuko hari na FPR-DMI bisi y'abariya bakayumba Nyamwasa bashaka nyine gukomeza bakavanaho Kagame gusa, ariko hari na MNDCD nayo abumva bafite uwo murage nyine ngo bawusigiwe na Habyarimana, nayo bagomba ngo kugarura ndetse ngo ikagarukana ishema yarurutse igihugu. Nta gucibwa ijambo se, abo ngabo si bo banavuga bati na shitani mwakorana kugira ngo ugere ku ntego yawe. Ni ukuvuga ko mu by'ukuri uko bakorana yenda uko bashaka gukora n'abatutsi bashwanye na Kagame cyangwa bahanganye cyangwa barwanya Kagame, baravuga bati mbese muri bo na shitani mwakorana. Mu by'ukuri birumvikana ko abantu batekereza gutyo n'urugendo bagenda uko rumeze kose ntacyo rwageraho, kubera ko
ni abantu bazagera ejo Yego. bagasubiranamo. Reka mbonereho nsuhuze mugenzi wacu Dr reka Theogene mufungure Rudasingwa. mikoro yego reka mbanze mufungure mikoro adusuhuze, noneho ndaguha rwose ijambo umusuhuze nawe uze gukomeza. Yego reka mufungure mikoro. yewe urakoze cyane. Mikoro uretse ndabona buryo byifungura gahoro cyane, yifunguye ndamuruza ubu ngubu. Muvandimwe Theogene wari utwumva? Theogene waba uriho utwumva ngo ufate ijambo? Nshuti muduteze amatwi, dukomeje ikiganiro kuri opposition, aho twagira ino nyito opposition nyarwanda mu ikorosi y'ukuri ku mateka. Ikiganiro kiriho kireba nyine ukuntu bamwe bagerageza kutubwira ngo tureke aho ngaho, tureke kuvuga ibi ngibi, kandi ndetse turahagarara. Joseph, ndumva aho ngaho ku ruhande rwawe ijwi riratitira, wareba yenda icyo wakosora. Yego, sinzi ikibazo icyo ari cyo mu by'ukuri. Reka ntabwo numva ikibazo icyo ari cyo kuko ndabona ibyuma byose bimeze neza kandi nta headphone mfite. ndabona ibihungu neza. n'ubu ngubu biracyatitira aho ngaho ku ruhande rwawe. Sinzi niba agiye unyumva neza. Ndabona kumva neza cyane. Ku ruhande rwawe ijwi ririho riratitira. Reka ndebe akantu muri studio. Ndumva hakirimo akantu ka makaraza, yenda dushyiremo ndabona Theogene ndabona yagiye. Ijwi ryawe noneho ryagarutse neza. Theogene ndabona yagiye, wagira ngo ahubwo telefone niyo yantwaraga ijwi. Tumutegereze gatoya, wenda ari buze. Nagira ngo rero nagira ngo tube dukomeje ikiganiro mu gihe ataraza. Wari uvuga nyine ko harimo abagaragaza ko bafite inyungu ngo zo kuba bakorana na shitani. Ntekereza ndetse ko ari nabo baza ku bwinshi nyine batumwe kuza kugerageza kutudurumbanya, kuko bamwe bazanye n'ibitutsi, harimo n'abaje n'ibitutsi umuntu akabihorera. Ariko icyakora bamwe ndababwiye nti kuza ku rukuta rwanjye narakwemereye ubucuti. Icyo gihe iyo ntutse ntabwo uri inshuti, kuko ugomba kuza ibyo uvuga byose ubivugana ikinyabupfura. Bamwe nabakuyeho nka batatu, ariko n'abandi ndacyabitekerezaho, kuko umuntu uje atukana ubundi ntabwo ugomba icyo gihe agenda akagutukira ku rwo rukuta cyangwa n'ahandi hose ashatse, ataje ku rukuta rwawe rwa Facebook. Ndababwiye ntabwo ari ukwanga deba, ntabwo ari ukwanga impaka, ariko iyo impaka zigira uko zigibwa, ntabwo uza ngo utuke umuntu nta ngingo n'imwe ufite, ukaza gusa ukashaka gukora iterabwoba, ukoresha ibitutsi, ukoresha amagambo asesereza kandi adafite ingingo ashingiyeho. Niba wenda usanga ikintu cyanjye gifutamye, wagombye kwerekana ukuntu gifutamye, ariko ntutangire uvuga ibintu uko ubyifuza, ngo utangire uvuga ngo wowe n'ubundi ukora atake personnel. Ibyo ntabwo uba ugiye ku ngingo, uba ugiye ku muntu. Ubundi usabwe kuva ku giti, kuva ku giti, nka kumwe abanyarwanda bavuga ngo va ku giti dore umuntu. Ubanza ariko babivuga 6B niba nibyo niko bavuga ngo va ku giti dore umuntu. Yenda aho nagira ngo nkuzuzeho gatoya, nabonye ikibazo kindi dufite kidukomerera mu banyarwanda. Simvuga gusa abanyarwanda bashaka gukuraho ubutegetsi bw'igitugu buri mu gihugu, n'abandi n'abari muri ubwo butegetsi. Usanga kenshi impaka mu banyarwanda bazijyana ku muntu ku giti cye, aho kugira ngo, cyangwa se zikazamo ibitutsi, aho kugira ngo impaka zijye ku ngingo zifatika. Koko bagatangira wenda bavuga bati dufite ibitekerezo dushaka gutanga ku biganiro mwatambukije cyangwa se watambukije kuri radiyo Ishakwe, ariko mu by'ukuri wajya kubona umuntu yarangiza kwandika interuro ya mbere agakurikizaho ibitutsi gusa, noneho cya gitekerezo cyari kimuhagurukije ukakibura. Icyo ni ikibazo gikomeye usanga mu banyarwanda. Byanyibukije kera nkiri muri FDI Inkingi, hari igihe
kubera ko tugitangira gukorana tukimara gukora kugirana amasezerano yo gushyira hamwe, mbese yo gukorera hamwe mu buryo bwa platiforume na RNC. Icyo gihe hari ababirwanije cyane, harimo ndetse n'abayobora FDI inkingi. Ubu ngubu byarantangaje numvise mu mihango yo kwibuka ejo bundi bavuga, navuga sinanatinya no kubivuga, navuga ko bwana Joseph Bukeye numvise avuga ko nyakwigendera Patrick Karegeya yaje mu Burayi azanye umushinga wa Rwanda Briefing utararangira kugira ngo aze kugisha inama, kandi ko nyine igihe icyo numvise mu byo yavugaga ni nkaho baba baraganiriye, barahuye, mbese bakajya inama, ndetse akaba yagira n'ibyo yuzuza kuri uwo mushinga. Icyo kintu ntabwo ari ukuri, kubera ko icyo gihe twari kumwe muri FDI inkingi. Ibyo yavuga kuri icyo ngicyo ntabwo ari ukuri, ahubwo ndetse ari mu bantu mu ntangiriro batabonaga ko n'ubwo bufatanye n'uko gushyira hamwe twashoboraga kugira umusaruro, kubera ko hagiye haba n'amanama akomeye cyane. Inama yasabye kuza gusobanurira rubanda, yavugaga rubanda mu gifaransa yabyitaga ngo la base, ngo kugira ngo tuyisobanurire ibyerekeranye n'amasezerano twagiranye na RNC, ngo nyine asobanura ko abantu bagifite impungenge, kubera ko bavugaga yuko mbese bamwe mu bayobozi cyangwa se n'abo banditse Rwanda Briefing ari abantu bagize uruhare mu butegetsi bwa Paul Kagame, mu butegetsi bwa FPR-DMI, ubutegetsi bwatumye nyine abahutu bahunga. Icyo gihe yaduhamagaye mu nama yari yateguye nyine mu Bubiligi kugira ngo tuze kwisobanura no gusobanurira abantu. Icyo gihe icyo nashaka kuvuga ku mpaka z'abanyarwanda nyine usangamo ibibazo, hari umwe mu bantu bari batumiye, kandi icyo gihe yari yatubwiye yuko ngo hazazamo gusa abarwanashyaka ba FDI inkingi, ariko harimo umugabo wari uhari rwose watangiye aradutuka, aravuga ati n'ubundi muri inyenzi inkotanyi, mwakoranye n'inyenzi, n'ubu ni inyenzi ziriho zivugana n'izindi, nta kizava muri biriya. Uwo muntu ndetse byageze n'ubwo yashakaga no kurwana, avuga ati ataba abantu batutse Habyarimana nta nubwo nshobora kuzaza muri FDI bakiyirimo. Uwo muntu niko yavuze aho ngaho. Noneho ukibaza uti abo bantu bavuga ngo barakora politiki bibereye mu bintu byo gutukana gusa n'iki, waravuga uti iyi politiki ni politiki bwoko ki, izagera hehe? Ubwo mu kwinegura twabaje mugenzi wacu tutari ko se ko twumvikanye ko muri uyu mubonano hazaba harimo abarwanashyaka bacu gusa, byagenze bite? Icyo gihe yavuze ko ngo ari undi muntu, ngo ari inshuti y'undi, ngo baje baherekeye ariko icyo ndashaka gusobanura aho ngaho ni uko nyine aho ngo abantu bajya impaka nyampaka, impaka zireba icyo baharanira, cyangwa se bavuga bati iki ntitucyumvikanaho, buri wese atanga ingingo n'undi ngingo, usanga ikibazo abantu bafite ari ukuvuga ku bantu ku giti cyabo. Kuko icyo gihe ndibuka ko izo mpaka cyane cyane abo ngabo ikibazo bari bafite, baravuga bati kanaka na kanaka, ngo nkawe musanga imfura watutse Habyarimana, ngo umuntu yakwizera ate waratutse Habyarimana? Ugasanga nyine ibyo byari ibibazo bigaragaza. Waramututse se kuba muvuze ukuri, wavuze ko ari umunyagitugu, ari umwicanyi, si byo se? Nyine kuri we cyari igitutsi, kubera ko kuri we, ndavuga kuri uwo nguwo wavugaga ibyo ngibyo, kubera ko kuri we Habyarimana ni nk'umutagatifu, umuntu atagomba kugira icyo avugaho. Kandi ibyo ntibinantangaza, kuko n'aba bantu bari bagenda batwohereza za mesaje ngo ariko se ngo kuki muvuga amateka mukavuga ibyo kwa Habyarimana gusa ntimuvuge ibindi, ngo kuki mwirengagiza ko Habyarimana yateje igihugu imbere, ngo kuki mwirengagiza ko Habyarimana ko niba yari mu Rwanda ubu ngubu ari imihanda ihari ubu ngubu ko yatangiwe ku bwa Habyarimana, ko imyinshi yasize ayujuje. Ariko noneho ukareba ikintu gikomeye cyane abantu birengagiza, nicyo nigeze kuvuga dutangira kino kiganiro, nta wundi mutegetsi, nta yindi ngoma yabaye mu Rwanda
yarangiriye mu mivu y'amaraso nk'iyabaye mu Rwanda muri 1994. nta yindi n'imwe, kandi iyo mivu y'amaraso n'ubu iracyatemba. icyo gihe amaraso yatembaga, hari amaraso yatembye muri jenoside yibasiye abatutsi, amaraso akomeza gutemba mu bwicanyi bwibasiye abahutu mu gihugu. ubwo bwicanyi kandi nabwo bukaba bwarafashe intera ya jenoside, ku buryo ndetse n'abahutu bahungiye muri Congo, abashoboye gufatwa bishwe bazira, ku buryo na raporo yakozwe n'intumwa z'umuryango w'abibumbye, n'iyo raporo nayo ubwayo yagaragaje yuko ubwicanyi bwibasiye impunzi z'abahutu muri Congo, ubwo bwicanyi nabwo ko bwujuje ibyangombwa byose bijyanye n'inyito ya jenoside, bavuga ngo nibishyikirizwa urukiko rwabigenewe ngo bishobora nabyo kuzitwa jenoside. nyamara abo bahanga banditse iyo raporo bibagiwe yuko jenoside iyo yabaye iba ari jenoside, ntabwo ari ukuvuga ngo abantu ngo bategereje ko bizagezwa imbere y'urukiko runuru. biro biratitira 6B biratitira. N'ubu ngubu niko bimeze. Ubu ngubu uranyumva neza? Numve ubu ndakumva neza. Niba unyumva neza ndakomereza aho ngaho. Nyine ubwo navugaga yuko abo bahanga bavugaga, abo banditse iyo raporo ku bwicanyi bwibasiye impunzi z'abanyarwanda. Birasubiriye 6B birasubiriye. Nabandekeye aho noneho nkabona nkasuzuma ibyuma byanjye, ukaba ukomeje ukanareba ko mugenzi wacu ibyuma byawe. nagira ngo mu kanya numara kubisuzuma ukunyumva ugombe kuba uriho unyumva, uze kwibutsa mu by'ukuri uko imishyikirano yabaye, abari bayoboye abari bo, kuko hari uwo mwagiranye mu igihe nari ntaraza, nari nkiri muri Amerika, aho twari tumaze nyine gushinga ihuriro nyarwanda, nari nasigayeyo ku itariki ya 19 z'ukwa 12 2010. mwabanje inama ya mbere mu Bubiligi. iyo nama yo mu Bubiligi ku ruhande rwa RNC harimo Gahima na Musonera, noneho ku ruhande rwa FDU hari inkiko Mberabahizi na Ndagijimana Benoit. iyo nama yo ku itariki ya 19 z'ukwa 12 2010. yego uranyumva? Ndakumva neza. aho nakuzuza nkavuga yuko na Bukeye Yozefu yagombaga kuza muri iyo nama, kuko twari twamushyizemo muri delegasiyo yagombaga kujya kuganira n'intumwa za RNC. hanyuma icyo gihe ntabwo yahageze, yatubwiye ko ngo imodoka ye itari imeze neza, ariko nyuma muri uko kujya kwisobanura imbere ya rubanda, nabo ibyo yitaga la base, icyo gihe mu by'ukuri twabonye ko igitekerezo nawe ubwe icyo gihe yari ataragishyigikira. nyuma indi imishyikirano yaje kuba nyuma yaho, imishyikirano yindi yaje kuba nyuma yaho, ni yabereye Montreux mu Busuwisi. icyo gihe nawe wari uhari, ndibuka ko mu ntumwa za twibutsa bari bahari muri iyo mishyikirano ya kabiri yanavuyemo gusinya. harimo Condo ku ruhande rwa RNC harimo Condo, Gahima, Musonera nanjye Ngarambe. ku ruhande rwa FDI inkingi hari Nkiko Mberabahizi, nawe Musangamfura na Ndereyehe, ntabwo atuye Ndereyehe Karuri. hari uwo nibagiwe? ndumva arabonga. ntawe wibagiwe, nabo ngabo nitwe twari twicaranye ku meza, nitwe twasinyanye. yego. nyine birumvikana ko aho intambwe, mbese ndavuga nti intambwe ayo masezerano cyangwa ibyo biganiro byagezeho, birumvikana ko abazaza bose yenda bazajya bavuga bati ibi ni twe twabikoze. ariko ikibazo nta nubwo ari uko abantu barwanira ko aribo bakoze ibi n'ibi. icy'ingenzi ni uko icyo gihe tugiye, kandi ko twacyumvaga koko twabonaga ari igitekerezo cyashobora kugera ku musaruro, cyane cyane ko twumvaga tuzanoza imikorere ndetse tukaganira no kuri ibyo bibazo byose byagiye bituma nk'abari basanzwe muri opozisiyo
tutarateraga intambwe, ugasanga ibyo twakoraga ari ibintu byagendaga byisubiramo, ku buryo rero nuko gushyira hamwe ntabwo byari ubwa mbere byari bibaye ko imiryango ya politiki yo muri opozisiyo igirana amasezerano. Byari byarabaye na mbere yaho mu miryango ya politiki itandukanye, ariko ugasanga ari ibintu bitamaraga igihe, ni ibintu byamaraga imyaka mikeya bikaba birasenyutse, bikongera bigatangira. Icyo gihe rero nabwo twaravuga tuti ibi bishya dukoze tubyubake cyane, turebe impamvu zatumye ibya mbere twubakaga bigenda bisenyuka. Noneho izo impamvu zateye ibyo bibazo tuziganireho, noneho tumenye ukuntu tuzazirinda imbere yacu, imbere hazaza. Icyo gihe izo mpaka ndumva zitarashoboye gukomeza ngo tugere aho tubisesengura cyane, kuko nyuma yaho ubwo nibwo hatangiye kuza ibibazo byihariye mu miryango ya politiki twakomokagamo, cyane cyane noneho ibyo bibazo biza gutuma n'izo za gahunda n'ayo majwi twifuzaga ko yakumvikana adashobora kumvikana. Ndibuka ko nko mu muryango wa politiki nabagamo icyo gihe wa FDI inkingi, zimwe mu mpamvu zatumye jyewe na mugenzi wanjye Dr Nkiko Nsengimana, icyo gihe niwe wari ushinzwe icyo twita komite de coordination ya FDI inkingi, mu by'ukuri ni nk'aho wari umuyobozi uhuza FDI inkingi yo mu Rwanda n'iyo hanze. Icyo gihe ari nanjye mu byo twumvaga bamwe muri bagenzi bacu baturegaga, cyane cyane mvugishije ukuri ubwo ni bagenzi bacu bahoze, cyane cyane abantu bahoze muri MRND. Icyo badushinjaga ni uko bavugaga bati nta kuntu abantu bakoranye n'inkotanyi ari bo baduhagararira muri ibi bintu ngo twizere ko hari icyo tuzabikuramo. Ugasanga mu by'ukuri baravugaga ngo icyo baturegaga bavugaga yuko ngo turi nyine mu muryango wa politiki wa RNC aho kuba muri FDI inkingi, ko dukorera RNC kurusha uko dukorera FDI inkingi. Nicyo baturegaga. Kuba rero abantu ubu ngubu bahindukira bakavuga bati ibintu twarabiharaniye kuva ryari na ryari, nyine wumva ari uburyo bwo gutebya. Ariko rero nanone birumvikana hari igihe abantu bakora ibintu, ni ukugoreka amateka, ariko rwose biteye isoni ahubwo mbivugene. Birumvikana ni ukugoreka amateka, ni ukuri, ni ukugoreka amateka. Biteye isoni rwose kwiha ibyawe n'ubujura mu bundi. Reka nguhe uko bukeye yavuze kuri uno wa gatandatu ejo bundi ku itariki ya 17. Reka nshyiraho ka extrait gatoya. Babanjije bavuze umwirondoro wa nyakwigendera nk'umwe mu bashinze ihuriro RNC, ariko kandi nakongeraho ko ari n'umwe mu bashyizeho ihuriro ryacu P5 bita P5. Icyo gihe ntabwo byitwaga P5, icyo gihe twari babiri, FDI na RNC. Ibyo rero nyakwigendera niwe wabigizemo uruhare, yafashe inzira afata akabanda muri Afurika y'Isud aho yari, no gusohoka ntabwo byari byoroshye kubera impamvu z'umutekano, ariko yaraje aza kuri uyu mugabane, niwe wakoze kontakite za mbere kugira ngo turebe ukuntu twafatanya. Iki kintu cyo gufatanya ari mu bantu bashyizemo uruhare rukomeye. Ni amateka nubwo umuntu aba yasubiramo, ariko ntacyo. Mwibuke ya dokima ya Rwanda briefing, niwe wayizanye mu ngobyi, niwe wa mbere wayizanye n'ahangaha avuga ati mwayitekereza ikiri brouillon, abenshi batarayizi. Icyo gihe kugira ngo umuntu uvuye muri FPR azina twese batwita ngo turi interahamwe atinyuka afata izo ngufu, ati reka njye kureba za nterahamwe nari maze niga, mwumvikane turebe ukuntu ibintu twabishyira mu murongo. Nayo yari risiki, iyo risiki yarayifashe. Bamwe ndetse biravuga ko ashaka kubabona, baravuga bati uriya ni kudutwara, bagahitamo kujya kumureba, abandi bakajya kumureba. Ibyo ni ibintu byasabye ingufu
byasabye patience kugira ngo agereho. urumva rwose ako kandare 6bel none se ko FD icyo gihe wari uyoboye ari ndahayo hejuru hagakurikiraho n'abandi ntabwo yari bukeye abandi bagaragaraga mu bayobozi bakuru bashobora kwakira dokima nk'iyo yari inkiko Nsengimana akaba nawe 6bel Musangamfura iyo buriyo mwigeze muyibona nibyo nayo yari no kuza kuvuga Theogene kuko Theogene niwe mu by'ukuri wapilotaga niwe wari uyoboye iyo mishyikirano yose n'izo za Rwanda briefing niwe wari uziyoboye ukuntu rero bayigoreka amateka ni ibintu biteye isoni ahubwo umuntu aribaza ati niba atari FPRDMI bis yagiye mu matwi yabo ati ni muvugi ibingibi mutangire mugoreka amateka kuko si bwo bwa mbere bagoretse amateka yaba iyo Rwanda briefing nako nibwo bwa mbere yo bayatatse gutyo yaba amateka ya radio itahuka tuzanagarukaho kuko banayihindura n'itariki yavukiyeho rwose kandi ni ibintu biteye ubwoba ibi turiho turavuga amateka y'u Rwanda mu gihe amateka yavuba azwi yanditse yaya mashyirahamwe yacu n'ibyo yakoze bayahindura uko babonye icyo ni ishyano murindi nagira ngo ugire icyo ubivugaho ndaza kugaruka gato kuri icyo kibazo nyamukuru mu by'ukuri bafite wavuze uti wasangaga natwe bavuga ngo mu by'ukuri ngo simwe mukwiye kurebana na bariya bantu bo mu nyenzi kuko namwe muri zo ni twebwe tugomba kubikora amaherezo ni nako binameze hasigaye aho muri FPRDMI cyane cyane nyine abarushanirwe mu gukora ishyano bica hasigara nyine nabo muri MNDCD nabo barukaraba nkaba nk'uko watangiye bivuga noneho n'amateka bariho bayagoreka kugira ngo bagere kuki sinakubeshya ijambo ni ryawe mu kanya ndi bugarure icyo kibazo nyine gisanzwe cy'abanyarwanda bazi ko kubabeshya byoroshye nyine ngo bumve impuha ikindi icyo kibazo cyo kubuza abantu kuvuga Habyarimana wigeze kugikomozaho ndaza gushaka ka extrait kabyo 6bel nkagarure rwose kuko kari kubatse neza cyane noneho ijambo ni ryawe ya urakoze bwana Yozefu Ngarambe kuko icyo navuga nanjye numvise iryo jambo ndatungurwa numva bimeze nkaho mbese FD ivugwa atariyo nari ndimo kubera yuko muri FD inkingi nta buruyo ni ukuvuga mbese nta nyandiko ibanziriza Rwanda briefing twigeze dushyikirizwa ntayo nabonye nari nshinzwe ububanyi n'amahanga icyo gihe nshinzwe wari mu bayishyikirizwa icyo gihe nshinzwe n'ibyo bintu byo kuganira n'indi miryango gutyo n'imiryango ya politiki cyangwa se n'abateganyaga gushinga imiryango ya politiki bifuzaga yenda ko twagira n'ibiganiro ntabwo iyo mbanzirizamushinga ya Rwanda briefing ntayo nigeze mbona nta mbanzirizamushinga y'umuryango ya RNC nigeze mbona ni ukuvuga rero niba yemeza ko iyo mbanzirizamushinga yazengurukijwe muri twebwe ntabwo byari ukuri ari bwana Eugene Ndahayo ari vice perezida wa mbere wa FD inkingi ari Dr Nkiko Nsengimana wari umuhuzabikorwa wa FD inkingi ntabwo iyo nyandiko tugeze tuyibona itarasohoka ntayo twabonye bikaba byumvikana rero ko niba bukeye hari ukuntu yaba yarayiganiriyeho na nyakwigendera mbere ubwo yenda ryaba ari ibanga rye naryo ntahamya ko ari ukuri kuko ndebye urugendo twagenze kugira ngo muri FD inkingi ubwumvikane na RNC bubeho ndebye urugendo twagenze nkareba amahwa yagiye atujomba nkareba ibibazo twagiye duhura nabyo kuba yakwemeza ko
yabigizemo uruhare nk'urwo ngurwo. Numvise umuntu wavugaga yenda ashobora kuba atari we ari undi, kuko azi neza uruhare yagize kandi azi ko buri gihe twahoraga tubiganiraho tuvuga yuko twabonaga ariyo mbese tubona ko ariho ejo hazaza ha opozisiyo. Ariko icyo gihe ndibaza ko ijwi yajyaga atubwira ko avugira ryari ijwi ngo rya rubanda, icyo yitaga la base. Icyo gihe rubanda rwa MNDCD mu by'ukuri, iyo rubanda mu by'ukuri icyo gihe yari itarumva icyo kibazo, nta n'ubwo yanacyemeraga, ku buryo ahubwo yari muri opozisiyo kuri uwo mushinga. Ku buryo rero kuba yavuga kuri ariko n'ubundi ndibaza ko mu mihango nk'iriya nta yindi mvugo yari kugira, nabyo ndumva ari byiza ko yemera ko hari akazi kakozwe kandi ko ako kazi kari ngombwa icyo gihe. Reka twumve umuntu witwa Ndengeyinka wavuze ati hari ikibazo cy'ironda akarere gikomeye ryokamye aba exfar. Ndavuga aba exfar ariko mu by'ukuri ni aba exfar uroye nacyo cyari igisirikare cy'umuntu ni nayo mpamvu cyanatsinzwe byoroshye, kitagiraga n'ingengabitekerezo yo kurinda igihugu, yatumye cyaragombye kwihagararaho kikagirana kikanashyigikirwa n'abaturage. Tironda akarere ati n'umuco w'impuha. Umuntu witwa Ndengeyinka yabivuze mu kiganiro yagiranye n'ijwi rya rubanda, ni iminota ijya kugera kuri 5. Umuntu agomba kuyumva. Ndaza no gushyiramo akaextrait k'ibyo wigeze kuvuga nawe, uvuga imikorere yanyu imbere muri FDU, imikorere yagenderaga kuri icyo kibazo nyine cy'abavuye muri opposition kuri MNDCD, bari bakitwa ngo ni ibyitso by'inkotanyi. Ibyaje kubyara nyine icyo byabyaye hakabamo gushwanyuka. Abibaza rero ngo abantu bashobora gufatanya ntacyo bahuriyeho, ni ikibazo gikomeye cyane. Ikindi cyabibwira yuko abantu MNDCD bashobora gufatanya bo muri FPRDM bisi ya Kayumba Nyamwasa bakagira icyo bageraho, ni ukwibeshya cyane mu by'ukuri. ni ukugira ni ukurimira ku rwiri kandi nta kizera. Reka nshyireho gatoya ku ka extrait k'isesengura rya Colonel Ndengeyinka. Colonel Ndengeyinka benshi baramuzi, yabaye umu exfar, arangije anakorana n'inkotanyi. Abo bose nyine yari afitanye ibibazo nabo kubera ironda koko cyangwa se ironda akarere riranga ibyo bisirikare byombi. Abanyarwanda, ubuyobozi bw'abanyarwanda bwabaye bubi kuva kera. Ingabo zahanzwe muri 60 macakubiri, abazungu bajya kurokrita abahutu bo kuzarwanya abatutsi barwanaga muri icyo gihe, barwanyaga muri 60, ariko bahitamo ngo abahutu birukiga ku mpamvu zabo. Hari abyane ko babishaka, ariko niko gutya. Ingabo zakuze mu macakubiri, ingabo zakoreshejwe mu macakubiri, kandi bakoresheje cyane cyane impuha. Hari umuzungu witwa Haro wanditse muri ko bakora revolution muri 59, ubutegetsi bwa gitutsi bwavuze bati ibyo tuzi ku bahutu tuzakoresha ni intambara y'impuha. Bo impuha zirabashobora, bakavuga ati kanaka byagenze bityo bamuvuze ibini, bakabifata uko uwo mutegetsi abivuze. N'ubu birahari, biracyahari. Turi no mu gisirikari byari bihari. Hari umusirikari wo ndi Kibungo, ndi koroneri, we ari komanda wo Munyaruhengeri. Yarambwiye ati mo koroneri rwose ko ibi by'inkotanyi kugira ngo tubitsinde mwareka tugashyiraho umutegetsi w'umuhutu wo mu Ruhengeri, ko ari twe abahutu bemewe, none urabye Imana akavaho. Ubwo bateguraga, ubonaga ko bategura gushyiraho Nsabimana ngo yarwanye iryabega, ngo niwe musirikare ukomeye, kandi iryabega twari kumwe. Habe no kuvuga ko nari impari.
twebwe se kwa ngo mwebwe abanyenduga muri ibyitso turi ibyitso jya kureba bari mu nkotanyi perezida wa FPR Kanyarengwe Bizimungu hari umunyenduga ubonamo abakiga kwanza bo mu ruhengeri wanyu ndamubwira nti rero unigwa ngewe nigwa n'akaboko k'umututsi nigwa n'akaboko k'umuhutu sicyo kibazo ahubwo ikibazo nuko nigwa ndekura we kuniga tuvuge kimwe tungane kimwe mu gihugu cyacu kimwe simuvuga izina kuko ariho ntabwo ari ngombwa n'ubu ibyo bintu biracyahari hari umuntu mukuru uherutse kubwira abana hariya i Buruseli ati ahantu ati mwirinde bari abasirikare b'abanyenduga n'abagome ati mbona ko Habyarimana kera yacumbagiraga tubura n'abasirikare b'abanyenduga bamurashe kandi sibyo Habyarimana yacumbagiraga kuko abamuzi bamubonye yambaye ikabutura naramubonye twarakinanaga yari afite akaguru kamwe kagufi gato ugeranyije n'akandi inkurikizi y'imbasi yarwaye ari umwana hari ababyemera ko ari byo habe kubaza bati abo banyenduga bamurashe ni kuwuhe munsi ni ryari abo rero bakujije impuha ingorane u Rwanda rwagize kuva kera bakoresheje impuha 64 68 72 73 81 barizinde mayuya impuha bakabeshya ibintu bakabigoreka bakabigira ukundi kandi baracyari bamwe ni bamwe barabimenyereye Ngizimana uranakimbaza abato batigeze muri biriya bintu biye kurwanya impuha ko kurwanya impuha nubwo binakomeye umuntu akubwira ikintu wumva ari invraisemblable ugashakisha ukareba baramurashe koko bamurasiye hehe ryari aha abo nabo kwamagana ahubwo umuntu agatinyuka avuga ngo abanyenduga ngo ni abagome kandi bakibagirwa ko Kayibanda abaminisitiri be abaofisiye bishwe mu maprison kandi abiza birimo 6V rero urumva ntacyo Colonel Ndengeye nka mu by'uko yatavuze ati mpuha kubeshya kandi abantu ntibajye kureba nibwo ibyo bintu bari ibintu mu by'ukuri invraisemblable n'ubu bintu mu by'ukuri bitafite aho bihuriye na gatoya ugasanga barabifashe barabikwije none rero byaje muri za Rwanda briefing nibyo twari tuvuga ikindi cyo bumvise ukuntu yavuze nyine ko uwaroze administration n'igisirikare atakarabye kuko nyine ironda akarere rikomeye ati kandi n'ubu biracyariho wabyumvise ijambo ni ryawe 6B nabikurikiye koko nakurikiye icyo kiganiro Ndengeye nka Baritazari nyine yakoze iryo sesengura akora ni ukuri koko ubutegetsi bwa Habyarimana bwaranzwe n'irondakarere rikomeye cyane rikomeye pe ku buryo rwose iyo urebye ibintu uko byakorwaga mu gihugu uko ibintu byakorwaga byari byikubiwe n'abantu bakomokaga mu turere tumwe na tumwe ariko cyane cyane nko mu makomine nka 3 gutyo ubwo ndavuga za Karago na za Giciye ubwo hakaba n'abandi bantu bo mu Ruhengeri nabo bakoranaga n'ako kazu nibuka ko umuntu witwa Mfizi Christophe yigeze kwita ngo ikigura inunga abo bakoranaga n'ako kazu rero imikorere yabo yari iyo irondabwoko irondakarere ndumva ibyo byarasesenguwe bihagije rwose mu kiganiro giheruka cyakozwe ikiganiro rwose nashimye cyane cyakozwe na Bwana Ndahayo Eugene na Dr Nkiko Sengimana nawe Joseph Ngarambe
mwakoze ikiganiro gikomeye cyane kuri icyo kibazo kandi ndibaza ko tuzakomeza kubisesengura bihagije. Abarwanya ko icyo kibazo kivugwa nta kundi bazabigenza ntabwo bazatubuza kubisesengura, ndetse si natwe ba nyuma bazabisesengura, kuko ndemeza ko n'abandi banyarwanda bazasesengura ibyo bibazo kugira ngo bashakishe umuti w'ibibazo by'igihugu cyacu. Uzabyirengagiza kumva ko yakora nk'aho nta cyabaye, akajya kubaka atabanje gukora fondasiyo ikomeye, ibyo yubaka bizahirima. Twagiye tubibona mu miryango ya politiki twagiye dukora, na bya bintu nigeze kuvuga by'ukuntu imiryango ya politiki myinshi yagiye ishyira hamwe muri aya mateka ya opozisiyo byagiye bibaho, imiryango ikishyira hamwe ikubaka ikintu gikomeye rwose, ku buryo mu gihe cy'imihini mishya umuntu yavuga ati iki kintu kirakaze, ntabwo iyi leta ya Kagame izamara imyaka ingahe kitarayikubita hasi. Nyamara wajya kubona ukabona aricyo kikubise hasi, kandi ahanini n'ibibazo abantu bagiye bagira ntabwo ari ibibazo byatewaga n'iyo ngoma ya Kagame, ni ibibazo byabaga biturutse ndani mu bantu ubwabo, ugasanga ubwabo basubiranyemo kubera bya bibazo banga ko biganirwa ngo babiganire, bagire ukuntu babyumvikanaho, bavuge bati urugendo dutangiye tubaye abasangirangendo b'ukuri, tugiye guharanira ukuri kugira ngo ibyatanije abanyarwanda bitazatugarukamo. Ugasanga noneho abantu baririnda ko ibyo bibazo biganirwa, kandi noneho ugasanga murakora inama ku mugaragaro, mwayirangiza abantu bakajya gukora indi nama yabo bitwaje nk'imiryango ya politiki bahozemo kera muri kiriya gihe cya za 90, cyangwa se bitwaje uturere bakomokamo, kandi baba bari imbere y'abaturage cyangwa imbere mbese mu manama yahuzaga, mu manama twabaga twahamagayemo abantu benshi cyane, ugasanga twereka abantu ko turi ikipe ishyize hamwe, nyamara twamara gusohoka aho ngaho tukongera tukaba intatane. Icyo rero ni ikibazo gikomeye cyane cyatumye tudashinga, ni ikibazo cyatumye tudatera imbere ngo intego twashyiraga imbere, ibyo twaharaniraga dushobore kubigeraho. Impamvu ni uko nta wasangaga abantu aho gushyigikira bagenzi babo, aho kubaka bagenzi babo, wasangaga bashishikajwe no kwirirwa babasenyagura. Ndavuga mu ishyaka rimwe, ugasanga mu ishyaka rimwe mugenzi wawe aho kugira ngo agushyigikire akubera aho utari, ahubwo ugasanga niwe ugenda ashaka kugutera icumu mu mugongo. Noneho ugasanga abantu bavuga ngo bashobora kubaka ikintu kirambye kandi ari uko bimeze. Ni nka biriya twavuga by'abantu bo muri MNDCD bavuga bati na shitani ubu ngubu nayo birumvikana nyine ko niba bagera aho bakorana na shitani kugira ngo bakureho Kagame, ni ukuvuga ko uwo bazakorana uwo ari we wese nibagira amahirwe bakagira aho bagera, nawe ari imbere, icyo gihe niwe uzakurikiraho. Ndumva aricyo navuga kuri ibyo ngibyo. Urakoze cyane, reka nkubiteho kuko nawe hari ubusesenguzi wakoze. Mwari mumaze gutandukana, mumaze gucikamo ibice nyine, abo mwita ko abo mwebwe mwitwa ko muri ibyitso mutemera kunigwa n'ukuboko kw'abo muri MNDCD, koko ngo ariko kuboko kuzi kuniga neza ku mugani wa ndengeye inka rwose. hariya busesenguzi bwe nta gihe njya mbuhararukwa kuko hariya abona ibintu neza, ariko nawe ni uko. Ku itariki ya 20 z'ukwa cyenda mu mwaka w'2014 nawe kuri radiyo Itahuka waraje usobanura ibibazo byinshi cyane byatumye FDI isenyuka, harimo icyo kintu cyo kuvuga ko bibujijwe kuvuga kuri Habyarimana. Uretse ibyo wavuze byo kuvuga ko ngo mwari ibyitso, mu by'ukuri umunyenduga wese ni ibyitso nk'uko wumvise na ndengeye inka bivuga, ariko uretse n'ibyo hari n'uko ngo byari bibujijwe kuvuga umutagatifu Habyarimana. Umutagatifu ubwo nibyo byivugiye kuko ni umwicanyi, yari umujenosideri rwose, nk'uko anabikomojeho
nubwo yahitanywe n'inkotanyi ariko yasize za mine n'amabombe yateze mu banyarwanda ziriya za rtrm zari zimaze iminsi zizigisha urwango n'ibindi n'urwango rwari ruri hagati y'abakiga n'abanyenduga rwari rumaze igihe, none iyo bombe iraturika. Ntabwo bavuga ngo umuntu ngo wayiteze ngo kuko atakiriho ngo iyo bombe ntabwo ifite nyirayo. N'ibigaragara tuzanabigeraho, abashaka kutubuza kuvuga tuzavuga rwose, baranzwa nibahure rwose, nta kintu na kimwe bafite cyo kutubuza kuvuga. Imbunda bazitaye aho ngaho bariruka bamaze kumara abaturage, ntabwo rero bazaza ngo batubuze kuvugira aho twahungiye, nk'uko tutabyemera FPR-DMI, ntituzabyemera abumva nyine ngo ari abo bafite umurage wa MNDCD cyangwa se banabaye n'aba MNDCD bagakora n'amahano bamwe, kuko nabo barimo. Reka rero twumve gato ubusesenguzi wakoze kuri iyo tariki za 20 z'ukwa cyenda 14, aho wavuze uti byari bibujijwe kuvuga umuntu witwa Habyarimana nyine umuvuga ibintu bitari ukumusingiza. Uretse gato aho inshinga FDL inkingi twakoze ibiganiro byamaze imyaka twumvikana, ubwo hari abantu baturutse muri RDR, hari abantu baturutse muri FRD, hari abantu bari baturutse muri ADR Isangano. Tumara imyaka turi mu biganiro, ibyo biganiro ndetse twari twaranabitangiye icyo gihe nari nkiri impunzi i Nairobi ndi kumwe na nyakwigendera Bwana Sendashonga. Icyo gihe twaratangiye ibiganiro nabwo muri za 97, ariko icyo gihe ikibazo twari dufite, twaravuga tuti ntabwo byumvikana ko muri ibi biganiro dukora, niba abantu batemera ko habaye jenoside mu Rwanda, ntibyumvikana ko twakorana ibiganiro. Ubwo ndavuga guhera muri za 97, abo muri RDR twaganiraga icyo gihe, bamwe baravuga bati jenoside ntabwo tuyemera, abandi bakayemera. Ubwo mu mwaka w'ibihumbi 2000 nibwo ishyaka RDR ryatangaje ko noneho ryemera jenoside. Nyuma yaho rero ubwo nibwo ibiganiro byashoboraga kuba, kubera ko twarabaye tuti ntabwo tuzubaka igihugu ngo tujye gutabara abanyarwanda, tuvuye ko tuje kurengera abanyarwanda bose, tutanemera amarorerwa yabaye mu gihugu, buri wese afite uko yavuga, anerekana yenda yuko nk'ubutegetsi yaba yarabogamiyeho ko nta ruhare bwagize muri ibyo bintu koko. Kandi no muri FDL inkingi kenshi wasanze ubwisanzure mu gusobanura ibyo bibazo tutabwumvikanaho. Ni nayo mpamvu twakomeje kugenda tutumvikana na bamwe muri bagenzi bacu. Aho naho ndaza kuhagera, kuko nko kubyerekeranye yenda n'ingoma ya cyami, umuntu yashobora kuvuga icyo ashaka cyose, abantu bakavuga bati ibi nibyo. Ingoma ya Parimehutu nayo umuntu ashobora kuyivuga, ingoma y'inkotanyi nayo akayivuga uko ashaka, abantu bati nta kibazo gihari. Ariko wavuga uti ingoma ya Habyarimana, ingoma ya MRND nayo ifite ibyo yabazwa mu bibazo by'u Rwanda, batoya bati ibyo uvuga ni nk'iby'inkotanyi. Icyo gihe rero ntabwo ushobora kuvuga ngo urashakira ibisubizo ikibazo cy'u Rwanda, hari aho uvuga uti nyaboneka hariya muramenye ntihagire uhava. Sixbert rero ngira ngo urumva ibyo yavuze hashize imyaka irenze 3 ku itariki aho hari ku itariki ya 20 z'ukwa cyenda 2014. Urumva ibyo wavuze n'ubu nibyo tugisubiramo, n'ubu uracyari kurumva ukuntu bivuga neza ukuntu ibintu byari bimeze muri FDU, ni nako byari bimeze mu by'ukuri muri RNC, kuko byageze aho ngaho hano muri MNDCD bashyiraho amategeko asa nayo neza nzabigarukaho. Noneho igitangaje baza gucomekana n'abo muri FPR-DMI tutatekerezaga yuko bashobora kuba bakora iyo alliance yo gushingira ku kinyoma, yo gushaka mu by'ukuri kubangamira impinduka twari twariyemeje. Ijambo ni ryawe Sixbert. Urakoze. Icyo navuga ni ukwerega iteka ryose abantu haba hari udutsiko tw'abantu tutifuza ko ukuri kw'amateka kwavugwa kukagaragara, kubera ko udutsiko hari nk'ibintu tuba twibonamo cyangwa se ibintu tuba duharanira, none utwo dutsiko ntitwifuze ko icyo kintu cyaganirwaho kugira ngo nyine ukuri kwacyo kutagaragara. Icyo gihe kuko nta nubwo nibuka ko icyo kiganiro nagikoze, mbese ko muri icyo kiganiro nabivuzemo ibyo ngibyo, ariko ibyo ngibyo byari ukuri koko.
cyaraziraga, kuko muri FDI inkingi icyagaragaraga ni uko iteka abantu baravuga ngo kuvuga Habyarimana ngo biradutatanya, biradutanya, ngo bituma dusubiranamo, niko bavugaga. Bakavuga nyine yuko ngo nubivuga nta habataniye n'inkotanyi, ngo kuko n'inkotanyi niko zivuga. Icyo ni ikibazo gikomeye cyane, nk'uko nigeze kubivuga ntangira mvuga ko nta ngoma yategetse u Rwanda yarangiriye mu mivu y'amaraso nk'iriya. Nta kuntu iyo ngoma itazavugwa, izavugwa ubu ngubu, izavugwa n'abazaza ejo, izavugwa n'abazaza ejo bundi, no mu myaka magana, no mu myaka magana iyo ngoma izavugwa. yakoze kuba Habyarimana yaragize ibyago agapfa, nyine agapfa akitwa n'inkotanyi kiriya gihe nk'uko babivuze, agahita apfa, noneho jenoside igakomeza, ubwabyo ntibibuza ko mu gihe yari afite ubutegetsi, ntibibuza ko twagaya iyo mitegekere uko yari imeze. Kuvuga ngo hari imihanda yubatswe, kuvuga ngo hari amavuriro yubatswe hirya no hino, kuvuga ngo hari amashuri yubatswe hirya no hino, ibyo ni ibyo gushima kuko nibyo. Ariko imvugo nk'iyo ese itaniye hehe n'imvugo y'abambari ba Kagame, itaniye n'imvugo ya FPR-DMI ivuga ko Kagame yateje u Rwanda imbere? Kuko ikibazo gikomeye ntabwo ari uguteza igihugu imbere utateje imbere abagituye. Abagituye kubateza imbere kwa mbere igihe mvuga ni ukuhe? Ni ukubaha amahoro, bakaba bafite amahoro ku giti cyabo, bakaba bafite amahoro mu ngo zabo, bakaba bafite amahoro mu gihugu. Bityo noneho abantu bafite amahoro bakaba bashobora kugira ibyo bakora mu gihugu cyabo, bazi ko ibyo bariho bakora ari ibintu bizagira umutekano. Abantu bakagira amahoro hagati yabo, bakumvikana, ntusange icyuho hagati y'amoko y'abanyarwanda kigenda cyiyongera, ngo hanyuma ngo uvuge ngo umuntu yakoze ibitangaza mu gihugu, ngo yubatse imihanda, yubatse amashuri, ngo yubatse amagorofa. Icyo ni ikibazo gikomeye, kuko abavugaga ibyo cyangwa n'abakivuga ibyo bavuga bati ku ngoma ya Habyarimana u Rwanda rwateye imbere, bakavuga ati imihanda y'aha n'aha ntayahabaga, ibi n'ibi ntibyabaga aha n'aha, ibi bitangaza ntibyari aha n'aha. Iyo mvugo ntahitaniye n'imvugo y'intore, n'imvugo ya FPR-DMI nayo yerekana ko Kagame yakoze ibitangaza mu gihugu, noneho ugasanga mu by'ukuri ubuzima bw'abanyarwanda, amaraso y'abanyarwanda ugasanga ntacyo avuze ugereranije nyine n'ibyo ngibyo bavuga ko ubwo butegetsi ngo buba bwarubatse. Ugasanga mbese mbere yo kubaka umunyarwanda, icyo bo bahugiyeho ni ukubaka ibintu, kandi ibintu banafitemo inyungu mu by'ukuri. Aho rero ni ikibazo gikomeye, ku buryo abantu bumva uko kuri kutavugwa baribeshya, ntabwo bazakubuza, n'iyo twebwe tutanakuvuga abandi uko kuri bazakuvuga, n'abana babo bazakuvuga. Ni kimwe n'ibyo FPR-DMI iri ikora ubu ngubu, byanze bikunze nabyo bizavugwa mu mateka y'u Rwanda, bizavugwa kugeza ubuziraherezo. Ntawe uzabihagarika, n'iyo yaba ari intore iteye ite, ntabwo bazabihagarika, bizavugwa byanze bikunze. Ku buryo rero ikibazo cy'abanyarwanda giye uko nkibona ni n'icyo kintu cyo guhunga ukuri, ugahunga ko ibikureba cyangwa se ibireba ingoma yagukamiye cyangwa ingoma se uvuga ko uyibonamo, cyangwa se noneho ingoma yarushije propagande se izindi ikakumvisha ko ari iyawe, ukumva ko iyo ngoma ari iy'abamarayika, nta n'umuntu ugomba kugira icyo ayivugaho. Ibyo ntaho bitaniye, iyo mvugo ntahitaniye n'imvugo numva na intore muri iki gihe, iyo bavuga ko ibya Habyarimana ntawe ugomba kugira icyo abivugaho. Byumvikane neza ko iyo mvuga gutyo nta kibazo ugiye ku giti cyanjye mfitanye na Habyarimana cyangwa se n'umuryango we. Yewe Habyarimana muvuga nka perezida
w'u Rwanda nyine nk'umuntu wabaye perezida w'u Rwanda, akayobora u Rwanda kuva muri 73 kugeza muri 94. Niyo mpamvu ituma muvuga iyo nsesengura amateka y'u Rwanda. Niyo mpamvu ituma mvuga Kayibanda, kuko nawe yayoboye u Rwanda kuva navuga yenda kuva muri za 60 kugeza muri 73. Ni nayo mpamvu ituma muri ubwo busesenguzi nta wambuza kuvuga ku gitugu cya Kagame kuva FPR-DMA yafata u Rwanda muri 94 kugeza igihe gusubiza igihugu bene cyo amahoro agatemba mu gihugu. Nta wabuza abantu no gusesengura iby'ubutegetsi bwabayeho n'abari ku isonga by'ubwo butegetsi, kumva ko abantu ngo bariho bibasira umutegetsi uyu n'uyu. Uvuga atyo ni ukuvuga nyine ko ari wa wundi urwanya ukuri, udashaka ko ukuri kumvikana. None se wareka kuvuga gute abantu bayoboye leta, cyane cyane niba muri iyo miyoborere yabo harabayemo nk'ibintu by'amarorerwa n'ibintu byo kumena amaraso y'Abanyarwanda. Hari ikindi kintu nanone numvise nagiye mbona mbese mu nyandiko abantu bagiye bohereza cyangwa mu bibazo bagiye babaza, bavuga ko ngo Habyarimana yatabaye igihugu muri 73 ngo kubera ko Kayibanda, ubutegetsi bwa Kayibanda bwashakaga kongera kwica Abatutsi. Noneho bakavuga nyine ko Habyarimana yatabaye igihugu icyo gihe, ko ari nayo mpamvu yakoze kudeta, ko mu by'ukuri nta na kudeta yashakaga gukora, ariko ko nk'ingabo y'igihugu atari kwemera ko bamwe mu Banyarwanda bicwa bazira ubwoko bwabo. Abavuga ibyo ngibyo barigiza nkana, barabeshya, cyane cyane ko nk'uko byagiye bisesengurwa mu biganiro byahise, bagenzi banjye bagaragaje abagize uruhare mu gutegura iriya muyaga wo muri 73 mu mashuri, mu bigo bya leta n'ahandi hose, birimo no kwica Abatutsi, birimo nyine kwica Abatutsi, kubambura ibyabo, no kumenesha abo muri Nduga, Abahutu bo muri Nduga. Byabayeho, narabyiboneye nanjye, byambayeho. Ibyo bintu rero babiganiriyeho cyane, batanga ndetse bavuga n'amazina y'abantu bari ku isonga y'ibyo bitaga ibari za komite, ukuntu banagororewe nyuma ya kudeta bagahabwa imyanya ikomeye mu butegetsi bwa leta. Ikindi ariko nanavuga, niyo hagira uwumva rwose avuga ati n'ubundi wowe urabogamye ntabwo washyigikiye ubutegetsi bwa Habyarimana, icyo navuga ni iki, ko yafashe leta muri 73. Ni izihe manza abo bantu bazi yaba yaraciriye abagize uruhare mu marorerwa cyangwa muri ubwo bwicanyi cyangwa n'iryo totezwa ryibasiye Abanyarwanda bo mu bwoko bw'Abatutsi? Ni bande bazi imanza ingoma ya Habyarimana yagiye kubera icyo kibazo? Kuko n'imanza twagiye twumva, imanza za Nyirarureshwa zaciriwe abari muri leta ya Parmehutu bakanicwa urw'agashinyaguro nk'uko byasobanuwe mu biganiro byahise. Imanza babaciriye nta n'umwe wigeze ashinjwa ibyo bintu, nta n'umwe wigeze ashinjwa iryo totezwa ryibasiye Abanyarwanda bo mu bwoko bw'Abatutsi. Bikaba byumvikana rero ko abavuga bati Habyarimana yaje atabaye, icyo ni ikinyoma cya kindi kinyagisha. Ikindi nanone jye nemeza ko icyobo hagati y'Abahutu n'Abatutsi ku ngoma ya Habyarimana cyakomeje kwiyongera cyane kugeza ubwo nyine cyagize no kuri ya jenoside. Icyo cyobo cyarakomeje kiriyongera no ku ngoma ya Paul Kagame, n'ubu kiracyakomeza. Ndumva nabyo byarasesenguwe. Numvise ikiganiro giheruka Dr Theogene Rudasingwa nawe Yozefu Ngarambe, ikiganiro muherutse gukora, naragikurikiye, naragishimye cyane. Ni ikiganiro gikomeye kigaragaza ko abantu koko biyemeje gukora. Muri kiriya kiganiro byarasobanutse bihagije uko agatsiko gakikije Paul Kagame
nyine ako gatsiko ka FPR-DMI uko kabona abanyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu. Icyo kintu cyarasesenguwe bihagije. Biriya rero bikaba bigaragaza yuko niba abari ku isonga ry'ubwo butegetsi ari uko nguko babona abanyarwanda bo mu bundi bwoko butari ubwabo, birumvikana ko nta mbuto nziza ubwo butegetsi buzera izatuma abanyarwanda bo mu moko yose bashobora gusabana, ahubwo ni icyobo cy'umurerajuru bariho bashyira hagati y'abanyarwanda, kizatuma nyine abanyarwanda bakomeza guhangana. Ikibazo rero njye mbona gikomeye kandi ari nayo nshingano yacu nk'abantu bavuga bati turashaka guhindura ibintu mu Rwanda, ikibazo gikomeye ni icyo gutinya kukivuga, gutinya kuvuga ukuri kw'amateka ni ikibazo gikomeye, kubera ko kubivuga no kubisesengura niho honyine mbona tuzakura umuti uzatuma dushobora kugira icyo tumarira u Rwanda, umuti uzatuma abanyarwanda bo mu moko yose bashobora kongera bagasasa inzobe, bakabana, bagashyira hamwe, bagaharanira igihugu cyabo ari bamwe. Icyo ni ikintu cy'ingenzi numva dukwiye gutsindagira byanze bikunze. urakoze cyane Sixbert, rwose ntacyo nakongeraho ku mugani wa wundi. Tugane ku musozo, tumaze umwanya ikiganiro kimfashe umwanya munini. Opozisiyo nyarwanda mu ikorosi ry'ukuri ku mateka niyo nyito ya kino kiganiro. Iryo korosi rirakomeye cyane, rizakatwa n'abahanga, ababeshya ku bintu mu by'ukuri bitazagira aho bibageza. Nta hantu bashobora kujyana abanyarwanda. Mu gusoza hari twibajije nako twatanze ibisubizo, aho twavuze tutese koko twibanda ku butegetsi, dutoteza ubutegetsi bw'igitugu bwa MNDCD Habyarimana. Twavuze yuko ubwo butegetsi n'amahano bwakoze kurenza izindi ngoma mbisha mu mateka y'u Rwanda, nta kuntu zitazavugwa, nta kuntu ndetse n'abazamara imyaka 300 batazaba bavuga iyo ngoma mbisha ya MNDCD urebye amaraso yamennye uko angana. Twangiye turabibaza tutese koko ukuri n'inzitizi ku rugamba rwo kurwanya igitugu cya FPR-DMI ya Kagame. Wabishubije wavuze ko ukuri ariyo nzira yonyine, kandi rero ni mu gihe uri n'umunyamabanga mukuru w'ishyaka ishakwe Rwanda Freedom Movement, ukaba nyine wavuze umurongo w'ishyaka ryacu wo kuvugisha ukuri uko biri kose, tukavugisha ukuri abo bose baza batera ubwoba tukabima amatwi, kuko twanze ubwoba. Ukuri sinzitizi ku rugamba rwo kurwanya igitugu cya FPR-DMI ya Kagame. Ikindi cyavuga ngo tubangamiye urugamba bariho ngo rwa plan B, ntabwo uko kuri tuvugisha kuri radio ishakwe kubabuza gufata imbunda nk'uko bamaze iminsi babivuga bakajya kurwana. Ntawababujije na gato rwose, niba bumva babishoboye bazajye kubikora. Ibyo byose rero twabishubije Sixbert. Reka tugane ku musozo, wenda icyo kibazo cya nyuma nicyo wasorezaho, aho twibaza tutese koko ukuri n'inzitizi ku rugamba rwo kurwanya igitugu cya FPR-DMI ya Kagame wagishubije, ariko rero nagira ngo by'umwihariko kuri iyo plan B twayivuze ubushize na Musonera, nawe wagira ikivugaho unasoza rwose inota 3 itarenze nk'itatu, mbese umuntu ageranyije ijambo n'ijambo. Urakoze. Ntabwo rwose ziriya mpaka nkunze kubona, cyane cyane ubwo ndavuga hari impaka nagiye mbona nko ku bantu bagiye batwandikira, hari n'izo numvise ku yandi maradiyo nabo bagerageje kugira uburyo bavuga kuri aya mateka ya vuba y'u Rwanda, noneho ahubwo bakagerageza kugaragaza uko bo babona ayo mateka. Twe nta kibazo tubifiteho kuko n'ubundi turifuza ko amateka aganirwaho kugira ngo aya mateka abadukomokaho bazashobore kugira ibyo basobanukirwa mu buzima twabayemo, cyane cyane nk'iyo abanyarwanda
cyane cyane abakiri batoya bariho bakuru ubu ngubu, iyo baturebye bavuga bati twumvise ko mu gihugu cyacu habaye jenoside, byagenze bite? Ese koko ibyo abazungu bavuga, cyane cyane ubwo ndavuga nkatwe turiho turerera mu mahanga, abana baba batubaza bati ibyo abazungu bavuga koko ni ukuri? Ese koko ubwicanyi bwageze nk'uko abazungu bariho bavuga, ukuri ni ukuhe? Ni izihe mpamvu zatumye abantu bakomoka mu gihugu kimwe, bavuga ururimi rumwe, bafite umuco umwe, bageraho bahigana, bakica, bakagera no ku mpinja, bakagera no ku bagore batwite? Bati ni izihe mpamvu zatumye abantu bagenda bakagwa aho ngaho? Ikibazo rero gikomeye, burya nk'abantu bavuga ibya jenoside yibasiye abatutsi muri 1994, noneho bakibagirwa ko jenoside urugendo igihugu cyagenze kiragenda kigwa aho ngaho. Ni urugendo igihugu cyagenze, ntabwo ari ibintu byabaye nka kwa kundi umushyitsi uza, nka kwa kundi mbese haba umushyitsi ibintu bikaba byaguduka bikikubita aho ngaho. Ni urugendo igihugu cyagenze kiragenda kigera aho ngaho. Wabishakira muri uwo mwaka, wabishakira mu mwaka umwe mbere yaho, wabishakira mu myaka 5 mbere yaho, yaba yibeshye. Ni ukugenda umuntu akagera kure, akajya mu mateka, agashaka umuzi w'ibyo bibazo byatumye abanyarwanda bagenda bakagwa, mbese abanyarwanda igihugu cyacu kigenda kikagera mu bibazo bimeze kuriya, imivu y'amaraso igatemba mu gihugu hose. Ni ngombwa ko abantu batirengagiza amateka, kubera ko ntabwo nubwo jenoside yibasiye abatutsi yabaye muri 1994, kuvuga yuko ngo ari ikibazo cyabaye ako kanya kikavuka icyo gihe, byo ubwabyo ntibishoboka. Ni nk'uko tunavuga tuti revolisiyo ya 1959, ni nk'uko umuntu yavuga ngo iyo revolisiyo yatangiye icyo gihe inarangira icyo gihe, aba yibeshye. Kubera ko impamvu zituma abaturage bagera ubwo gahoro gahoro bagenda bakanguka, bakazagera ubwo babahamagara bati mureke iyi ngoma ya cyami yari imaze imyaka 100 tuyikureho, abaturage bagahaguruka. Icyo ni ikimenyetso kigaragaza yuko baba barakoze urugendo rurerure. Ni ukuvuga igihugu cyakoze urugendo rurerure rwatumye abantu bageraho bavuga bati ninshaka mpfe ibi bintu nibihinduke. Nabi rero byo kugira ngo habe jenoside muri 1994, ni ibintu bigaragaza ko imitegekere y'igihugu cyacu kuva imyaka myinshi cyane cyane ndetse no kuva na mbere ya revolisiyo ya 1959, ni ukuvuga ko imitegekere y'igihugu cyacu yarononekaye, igera ubwo abanyarwanda ibyo bikomere byagiye bikomeza kuva, birakomeza birava, noneho bigera ubwo haza kuza icyo kintu ubutegetsi bwagiye bwitwaza kugira ngo burusheho guca ibice mu banyarwanda, burusheho guteranya abanyarwanda, noneho abanyarwanda bamarana. Bikaba byumvikana rero ko n'imitegekere iriho mu Rwanda ubu ngubu, imitegekere ya FPR-DMI nayo ubwayo icyuho iriho ica mu banyarwanda. Hari abibeshye yenda bati ubutegetsi FPR-DMI irabufite, ifite igisirikari ndetse ivuga ko gikomeye, ifite amategeko yatoresheje mbese ayiha uburyo kugira ngo ibe yayobora igihugu ubuziraherezo. Ifite ubu ngubu noneho ifite n'abantu barize, barakize, harimo n'abantu b'igihugu bakavuga bati nta muntu uzarwanya iyi leta ngo azabishobore. Icyo bibeshyaho gikomeye cyane ni uko ibiriho bikorwa ubu ngubu, biriya biriho birubaka ikintu cy'ikirunga kizagenda gikora gahoro gahoro, ku buryo na nyuma y'iyo ngoma ya FPR inkotanyi, niba ubutegetsi bujeho butagize budakosoye ngo bujye kureba bya bikomere by'abanyarwanda, bwomore bya bikomere by'abanyarwanda, noneho abanyarwanda bajye mu byuya, bicare baganire mu buryo rwose butaziguye, baganire ku bibazo byabo. Abanyarwanda mvuga, haravuga ngo ese ngo abanyarwanda bose umuntu azabahurira hamwe bavuge ibibazo byabo? Niyo utahuriza abanyarwanda bose hamwe, ariko nibura abashaka kuvuga bakaba bavuga bati
dufite icyo dushaka kuvuga ku bibazo by'igihugu cyacu, nibahabwe ijambo, nibahabwe ijambo, nibahabwe urubuga rwo kugira ngo bavuge, noneho bya bibazo bigira uburyo biganirwaho. Nihajyaho leta ishaka koko umuti nyamuti w'ibibazo by'u Rwanda, habeho rwa rubuga rutuma abanyarwanda bisanzura, ari ibyo bibazo by'amoko byo kuba kirazira biganirweho ku mugaragaro, ari ibibazo by'uturere byaje mu bahutu nabyo biganirweho ku mugaragaro, noneho abanyarwanda bazahera aho ngaho baca iyo nzigo, ku buryo mu gihugu mbese abantu bazabana mu gihugu cyabo batekanye bafite amahoro. Guhunga rero izo mpaka, cyane cyane nkatwe turi no muri opozisiyo tuvuga tuti turashaka guhindura ibintu mu gihugu, birumvikana ko nta kintu tuzahindura niba tutemera izo mpaka zishobora kubaka igihugu cyacu, impaka zishobora gutuma tugira amahoro arambye mu gihugu cyacu. Niba natwe tudatinyuka kuzijya, none se tuzazijya ryari? None se ntitwemera ko mu banyarwanda ibyo bibazo byahabaye kandi ko ari ibibazo byasize amahano akomeye? Ntitwemera ikibazo cyagejeje igihugu cyacu cyangwa aho kigejeje igihugu cyacu? Ntitwemera se ibyo bibazo by'abakiga n'abanyenduga n'ibibazo byateye mu gihugu cyacu? Kuki dutinya kubijyaho impaka? Kuki twanga kubiganiraho ngo tubimare? Kuko nkanjye kuvuga ngo nkomoka mu bwoko ubu n'ubu, yenda uwo mu bwoko bwanjye uyu n'uyu yakoze iki n'iki, cyangwa uwo mu karere kanjye aka n'aka yakoze iki n'iki, none se ko ntamutumye kuki igihe ngomba kubibaza? Kuki natinya ko icyo kintu kiganirwaho ku mugaragaro? Nicyo kintu ngira ngo ngaragaze cyane, ariko ntirengagije ikibazo wambajije utese ukuri n'inzitizi ku rugamba rwo kurwanya ingoma ya FPR Inkotanyi. Jewe ahubwo mbona ukuri ari umuti, mbona ari umuti ukomeye cyane, kubera ko FPR Inkotanyi itinya ukuri. Ni nayo mpamvu ibintu byinshi cyane ari iriya mibare y'iryo terambere, ari imibare y'ibyagezweho, ibyo ari byo byose, iyo mibare abantu bose barabivuga, hari ijambo bakoresha ngo ryo gutekinika. Iriya mibare ni imibare baba bagiye begeranya kugira ngo mbese bereke amahanga ko ibintu bimeze neza. Basobanukiwe bihagije, ubutegetsi bwa FPR-DMI bwasobanukiwe bihagije ko amahanga akunda ibyo bita za statistique, ni ukuvuga imibare. Kuvuga bati mu iterambere ngo mu bintu by'ubwiyunge mu Rwanda ngo tugeze ku kigero cya 80%, mu bintu byo gukura abantu mu bukene bati tugeze kuri 60-70%, mu bintu byo kuboneza urubyaro tugeze ku kigero cya 90%. Ikintu cyose bakagenda batanga iyo mibare ku bazungu. Iyo mibare kubera ko abazungu ni abantu bakunda gukorera ibintu byinshi cyane mu mibare, iyo mibare ibaha icyitegererezo cy'uko ibintu biriho bitera imbere, cyangwa urugero ibintu biba bigezeho. Abazungu rero babona ibyo bintu umuntu yabiberetse, baravuga bati hari ibintu biragenda. Nk'ubu icyo gihugu cy'u Rwanda, amahanga amwe n'amwe avuga ati kiriho kiratera imbere koko, gikwiye kubera urugero ibindi bihugu muri Afurika. Abanyarwanda bariho barasuhuka kubera inzara. Abanyarwanda nta bwisanzure bagira mu gihugu cyabo, ariko ayo mahanga icyo kibazo cy'inzara mu Rwanda nta kivuga, ndetse n'ayo mahanga ntabwo yatabaye abanyarwanda bishwa n'inzara. Abanyarwanda rero basuhuka kubera ko ntawe watabaje. Leta irirarira ikavuga ko ibintu bimeze neza. Iriya leta rero ntabwo yemera ukuri. Twe twemera ko ukuri ari kimwe mu ntwaro zishobora no kugamburuza iriya leta. Ikindi nge mbona ukuri kuzatuma bashyira hamwe, abashaka gushyira hamwe icyo bashyira hamwe icyo ari cyo cyose kigira imbaraga. Ukuri kuzaba fondasiyo izatuma abantu, niba duhagurutse tuvuga tuti tugiye guharanira iki n'iki, umuntu ntagenda mugenzi we atamujya inyuma akaba ari we umuhitana, ahubwo umuntu agatera intambwe avuga ati abo turi kumwe twashashe inzobe, twaganira bihagije ku bibazo byose, igihugu duharanira turakiga. Ikindi kibazo gikomeye ngira ngo yenda nsozerezeho nk'uko wasabye gusoza, ikindi kibazo ngira ngo mvuge ni uko ukuri iyo ukwemera ukakubona ukavuga uti ukuri nguko, wagupfira, wakumenera amaraso. None se abavuga ngo kuvugisha ukuri ngo birakerereza urugamba rwo kubohoza igihugu, urugamba rwo gukuraho ingoma y'igitugu ya Kagame. None niba mutabwizanye ukuri, ni gute
umuntu utemera ko muvugisha ukuri mu bibazo by'u Rwanda, ni gute azemera ko yamenera amaraso igihugu cye, cyangwa niyihe mpamvu azamenera amaraso niba atavuga ati impamvu impagukije ukuri, niyihe mpamvu nyamukuru izatuma ajya kumena amaraso? Kuvuga gusa ngo dushyire hamwe biriya bibazo byose biri mu gihugu tubyihorere, nyine ibibazo byose byagiye bitanya abanyarwanda tubyihorere, dushyire hamwe kubera ko ikibazo dufite ari Paul Kagame. None se icyo kirahagije kugira ngo uzahagurutse umunyarwanda agende yemere kwitanga amena amaraso ye kubera icyo ngicyo cyonyine? Atavuga ati kugira ngo yenda nanapfa nanashobora kugira kwa kundi umuntu avuga ati ninapfa nzamwenyure mvuga nti mpfuye ndiho mparanira iki n'iki, ndiho mparanira ko ejo nibura hazaba hari igihugu cyiza kiruta icyo nabayemo, hazaba hari ubuzima bwiza buruta ubwo abanyarwanda babayeho ubu ngubu. Umuntu akavuga ati mpfuye kubera ko twari mu rugamba gusa rwo gukuraho umunyagitugu nta kindi, utanavuga uti dore icyo duharanira ni iki ngiki ngiye kuzi. None se abo bantu bavuga ibyo ngibyo ni bangahe? Kubera iyo mpamvu yo kuvuga ngo ikibazo dufite ni Paul Kagame gusa, ni bangahe batanga abana babo ngo bajye kuri urwo rugamba? Ni bangahe? Aho rero niho mvuga yuko abantu igihe bazemera ko bazemera bakicara hamwe bagacisha bugufi, bagasubiza amaso inyuma, bakareba ati ubundi abanyarwanda ibi bibazo byose twabitewe n'iki? Ni iki cyaduteranije? Ni iki cyaduciyemo ibice? Ni iki cyatumye umunyarwanda amena amaraso y'undi munyarwanda? Ibyo bintu umunsi abanyarwanda babiganiriyeho bakavuga bati iki kintu ntikizongere na rimwe mu gihugu cyacu, ntikizongere, twemere tugiharanire, ninshaka n'urwo rugamba ndugweho, ariko mparanira ko nta munyarwanda uzongera kumena amaraso y'undi munyarwanda. Nibura ibyo ni ibintu bikomeye wabona ko umuntu ashobora guhagurukira ukavuga uti uriya muntu afite icyo yazize gikomeye. Azabaho ubuziraherezo, azagira haveho byanze bikunze. Si we wa mbere, si we munyagitugu wa mbere uzaba avuyeho. Abanyagitugu bose bageraho bakavaho, nubwo baba bagaritse ingogo ariko bageraho bakavaho. None se avuyeho agasimburwa n'undi umeze nkawe, byaba bitumariye iki? Byaba bikiramiye iki mu bibazo igihugu cyacu gifite? Niyo mpamvu intambara, cyane cyane ndashaka kuvuga urwo rugamba rwo kubohoza igihugu, urwo rugamba rwo kubohoza umunyarwanda, kubera ko natwe ubwacu hari ukuntu tuboshye, nuko gutinya kuvugisha ukuri, gutinya kujya kuri kwa kuri kw'amateka yacu. Ni ukuvuga ko natwe ni ingoyi dufite, ni ingoyi dufite. Noneho umuntu ugasanga amateka yemera ni amateka avuga iby'ingoma zitari iz'ingoma, bitari amateka atari ay'ingoma we yibonamo. Ni ukuvuga ko umunyarwanda ukora politiki igihe cyose azajya yishakira mu ngoma izi n'izi, akaba ariho ashaka imizi ye, birumvikana ko iyo politiki ye nayo izahera aho ngaho muri iyo mizi ye, ku buryo atazatera intambwe ndende, ndetse n'izo ngamba baba bavuga bakora ntabwo bizoroha igihe cyose abantu batazemera ko baganira ku kibazo cyatumye igihugu cyacu kigera aho kigeze ubu ngubu. Nibatemera kuganira ku bibazo byatumye bigeraho umunyarwanda amena amaraso y'undi munyarwanda, bakavuga gusa ngo hariya hari ingoma y'igitugu ya Paul Kagame, tugende dushakishe ukuntu Paul Kagame yava. None se navaho bazashyiraho iki? Ni byiza ko kivugwa kikaganirwaho. Noneho n'umuntu uvuga ati ngiye kwitanga, uko kwitanga ngiye mvuga, ndavuga nti nka wa muntu uvuga ati ndetse ibyo nakoraga byose, ndetse ubuzima nanifite bwose, cyangwa se n'abana banjye ngiye kubaha inshingano yo kujya kubohoza igihugu cyabo. Ntabwo bageraho kubera yuko nyine impamvu ibahagurutse, kwa kuri gushobora gutuma abanyarwanda tunywa amasubyo, tukongera tukaba bamwe, tugaharanira igihugu cyacu. Igihe cyose iyo ntambwe tutemera kuyitera, urugendo rwacu ruzakomeza rube rube. Murakoze rero. Ndagushimiye cyane Sixbert, ndagushimiye rwose kuri uyu musozo ukomeye uje gusoza isesengura rikomeye nk'uko bisanzwe.
mu mwanya rero w'abakunzi baradisha kwenda gushimiye ikiganiro twagihaye ino nyito opposition nyarwanda mu ikorosi ry'ukuri ku mateka, ikorosi rikomeye ariko ikorosi rishoboka. Twebwe twiyemeje gukata tukarikata neza, naho abashaka kutwoshya ngo turikate nkabo ntabwo tuzabumvira. Nagira ngo rero twibutse mu by'ukuri insanganyamatsiko ya bino biganiro, kugira ngo abo bose bavuga ngo turavuga ahangaha ngo ntituvuga ahangaha, bajye babyibuka, bibuke ino nsanganyamatsiko ikubiye muri kino kibazo. Niki cyatumye ubutegetsi bw'abahutu repubulika busenyuka butarengeje imyaka 32, mu gihe bw'abatutsi cya Minyiginya bwarengeje imyaka 400. Ibyo bidusaba gusesengura rwose, tukajya imuzi ibibazo byose. Abadusaba rero kudasesengura, abafite ubunebwe mu bitekerezo rwose nibatubabarire, twebwe ntabwo dufite.